Imana ishimwe cyane, Imana ihabwe icyubahiro. Ni Prophet Ezechiel mfite umukiza ngarutse. Ni muri gahunda yo gushima Imana. Ni muri gahunda y'umunezero. Wowe twabanye umwaka utangiye ndetse na mbere yaho ndagushimiye. Manza wifilisite uvuga ati ndashimye Imana ko musoje amahoro kandi abantu twasenganye bose. Mbifurije ibihe byiza cyane. Gukorwaho n'imbaraga z'Imana. Ngwifurije isoza ry'umwaka n'imbaraga n'ububyutse budasanzwe. Uyu mwaka twarasenze cyane ariko ndabahamagarira muze turusheho, kuko indirimbo ya 409 iravuga ngo Yesu araduhamagara mu byuko. Haleluya. Muze tubyuke dukora umurimo. Muze tubyuke tunezeze Imana yacu. Muze tuyivugire, muze tuyitambire. Erega uko twivanga mu byayo niko yivanga mu byacu. Haguruka wicika intege, haguruka winanirwa, komera. Nubwo hari byari bitaratungana ariko hari na bike Imana yakoze. Manza ushime, shima Imana. Mana ndagushimye ku mwaka usoje turi bazima. Hari abari mu bitaro, nge sindi mu bitaro. Hari abari mu magereza, sindi muri gereza. Ndagushimiye nawe urimo kunyumva uyu mwanya. Reka dufatikanye kuzamura icyubahiro cy'iyera, kuko yera ibihe byose kandi izahora yera. Irakiranuka ntabwo igikiranirwa. Ntiyibagirwa imirimo naho waba warawukoze mu ibanga. Hahandi wihereye Imana ibibona. Imana iduhana umugisha. Imana ikwishimiye. Imana igukorera. Imana igusubirisha imbaraga zayo. Imana igutabarishe gukiranuka. Nge ndacyakomeje kandi nzi neza ko Imana nyiramahoro ariyo tugiye kujyana. Tuzagarukana muri rugero. Mbifurize ibihe byiza cyane. Mbifurize imigisha y'Imana. Mbifurije ibyiza mutabonye muri uyu mwaka. Muri izi mpera Imana ibibaye. Kandi umwaka mushya tugiye kwinjiramo, Imana izagukorera ikintu kizahagurutsa isi yose. Ikumenye, ikuvuge, igutekerezeho kandi byiza. Icyo ni cyo musabiye. Nanjye nisabira mu izina rya Yesu. Amen. Ngaho gira amahoro. Gira urubyaro wari udafite urubyaro. Aguka weho wari urufite. Akira mariage weho wari utayifite. Ongera unezererwe imbaraga z'Imana. Akira amashimwe mashya. Icyubahiro ni cyawe Mana ibihe byose. Amen. Mugubwe neza na Kristo.